Yo, hold up, and more blessings to all of you who are following us. As you know, this is Westward TV with your boy Ivan Trace, the talent supporter, the survivor boy, the Papa Vibes Conquer boy, umuizi nyawe, changa boy. Ya nkuko mubibona rero ubu ngubu ndi kumwe n'abakobwa beza. Ya ndakeka nanyu muri kubyibonera imbere ya kamera. N'abakobwa bazwiho gukina amafilme mu ntara y'Iburengerazuba, n'abakobwa bazwiho kuba barazanye imvugo Gisenyi we share. Uyu munsi twabegereye rero tubabaze se iyi mvuga yaturutse he, niki cyatumye bayivuga, umwuga w'amafilme watangiye ute. Ndagira ngo dutangire tubahereza ikaze, reka mere kwa Samingo, reka tugohereze ikaze kuri Westward TV. Murakoze ya hanga rero muri kwabona umukobwa bita Queen Diana Shapes imeze bite? Fresh ya nawe reka tugoreze ikaze kuri Westward TV. Okay, murakoze. Ya turakoze cyane ya nkuko muri kubibona twababwiye yuko mu gihe mukidufite nago muzigira mwitwa n'irungu ahantu hose mudutuma tuzajyaho, naho kidukurikirana ukibona kino kiganiro wandike munsi muri comment tubwiye dushaka kugera hanga naha nago muzigira mwitwa n'irungu mu gihe Westward tugihari. Ya reka dutangire tubabaza ese ubundi uretse kuba witwa Samingo amazina yawe nyakuri, amazina yawe ukoresha kundanga muri wiswe n'ababyeyi abarayaye? Nawe uri gushaka konzimuza. Ndigushaka kuze tutazimura semana ugwaba witwa Mukamana ukabivuga. Oya ariko nako biri kose Samiati ibyo nitwa rwose. Ariko ubundi ko iki witwa Samiati izina ryiza ukaba warahisemo Samingo? Mne Samingo n'umuntu warinyise, n'umuntu wari kwisi. Samingo ryaraturutse kuki? Yari kuye kuri Samiati aravuga ngo ntago w'umustar witwa Samiati. Anyita Samingo. Akwita Samingo. Ya Diana wowe ubundi amazina asanzwe wawe witwa nde? Cyakora izina ryanjye ntabwo nari kubwira. Ntago ari Diana se? Ni Diana ariko Shizirungu Diana. No. Uwimana Diana? Never. Ntago nari Mukamana bizanzindura. We n'uyu munsi ndabizi biranzindura. Ya rero abantu ubu ngubu kano kwaya muri live kuri Westward TV. Ubundi reka nze ntangire nkubaza ese Diana imvugo wishe ariko bari utwitangiriraho. Ari video bwagiye bucicikana hirya no hino buvuga ku mvugo Gisenyi wishe. Ubundi Gisenyi wishe rubavu wishe ya ubundi rubavu wishe yaba yaraturutse? Rubavu wishe urebye ni ibintu nyine twatekereje turavuga ati reko twari dushatse kujyanisha ku bintu by'amafilme nabindi twari tugamije turavuga tuti reka tuvuge rubavu wishe kugira ngo nyine natwe baje basharinga hirya no hino nyine. Kuko si murasharinga? Aba friend bacu sharinga. Murashare ubundi iyo bavuze gusharinga ni ibiki mwa musharinga? Na amafilme mwa musharinga. Sami na amafilme musharinga? Imana uri gutekereza ari iki kintu? Ntabyo kubyihererana. Airtel ubundi Airtel niba atari Airtel nitigo ni ifite slogan bita wibyihererana. Ambo ni link du sharing. Ni link mu sharing. Ya iyo link bayaturutse esasa. Turayisharinga. Wana rose kahagera. Kuri buri wese uyikeneye turayimuhimugeraho. Yabaye wireless. Ni Bluetooth ni wireless. Warayiva nurikira. Bega link. Yabaye Bluetooth yabaye wireless. Oya nyine tuba turi kubwira ngaba friend bacu namwe mu sharing tukaba link bagasharinga. Basha ariko utatumva ko bitari muhereza turayimwoherereza. Mujya munayohereza. Abwira mugenzi we akayoherereza uyikeneye. Uyifita bya mugenzi we akayoherereza uyikeneye. Babakobwa ya rore se ubundi ari abantu wenda ari cyane ndi mu bantu bakunda gusharinga filme yanyu ari genjya nyisharinga kenshi cyane. Okay, ndumye mu bantu bajya batanga filme zayo sibyo, mu bantu bajya bazitaga bagazihereza abandi bantu sibyo, ariko abenshi yo bayirebye ari filme mwari mwatangiye bitiyo mbimenya sinzi impamvu inyuma mwaje gusa naho murekeraho ise byaratewe niki cyaba cyaratumye mureka gukorera filme. Iyo mbimenya ntabwo yahagaze, ahubwo abakinnyi bacu bamwe na bamwe bari igihe cy'umutingito bamwe na bamwe bagiye iwabo. Hari ab'i Kigali, hari ab'i Musanze,
haraba Butare, haraba Cyangugu. abo bose ni mwajyaga mubategera? Oya, harabo twategeraga, hari n'abinahi Rubavu. Nyine urabona Rubavu ihuremo n'abantu benshi, muguramo n'abantu benshi baba baraturutse ahantu hatandukanye baraje gushaka ubuzima. Duhurira inaha turakina, imitingitije buri wese yahungiye iwabo, nta wahunganye n'undi. Ubwo rero bituma dutatana mu kuba twatahuka. Bamwe na bamwe bagenda batinde iwabo, biba ngombwa ko naguma mu karere kuko yahisiza ibasanga iwabo. Kandi ntabwo dushaka kuzajya duhinduranya abakinnyi kuko twafunze groupe izahoraho. Muri urwo rwego rero twabaye duhagaze aho kugira ngo dukine turi bake duhari twongeremo abadasanzwe bakina, twarekera kuko irahari iranditse yose, twarekeraho tugategereza abakinnyi bacu bakaza. Ni muri urwo rwego twabanindire Imana idufashije guma mu ruki. Ntabwo yarangiye, ntabwo irarangirira cyane. None se ku yindi filme ndi kubona bita Furafura mwatangiye gukina, niho mwagerageje gusimbuza iyo mbimenya cyangwa nyine tu yitwaga Furafura comedy. Yo ni comedy iri gukinwa n'abahari. Iri gukinwa n'abahari, ni comedy izakinwa n'abahari. Ariko yo mbimenya iri special, igomba gukinwa n'abakinnyi bose. Diane, muri yo mbimenya wowe kintu urinde ukina yiherore muri yo mbimenya? Muri yo mbimenya byango ndakeka kubayikurikirana bajye bambona nyine ndumukobwa ukinnye duhembwa ko dufite amakuru neza ko ikintu cyatumye irangira ari uko uburifu abakinnyi nyicwaga n'inzara mukajya kuri seti ibintu niki bikarangira mwivumbuye mukagukina. Niyo cyangwa nibihuha? Nibihuha kuko Belinda iracyahari. Haba hari misunderstanding yabayemo, ariko Belinda iracyahari zanakomeza. Nakanu gato kabayemo gusa birasanzwe ku bantu kuba hazamo kutumvikana. Ariko abatera nkunga ba Belinda bafite ibiceri. Harimo umugabo bita Joshua afite ibiceri, harimo Alfred Young Boy afite ibiceri, nta kintu babuze. Nese Alfred Young Boy kare umuntu wahinduye ibara. Reka turabikire hanze tujye tureka kubeshya abanyarwanda. Alfred Young Boy niwe muntu mwashitinzaga hinduye ibara kuko meruka imodoka ye iri ibara ry'umukara, ubu ngubu yahinduye ibara ntago ndi kuryibuka fresh. Nyine ariko ntago ari twe twatumye ahindura ibara. Twebwe dushite mwamuhaye. Ari undi mutipe twakinanye wari inshuti. Niba ngo turi gukinira muge ngo winsohora mu mupanga wawe. Mwene abantu bagira ukuntu mafata ibintu wenda ngo nusore mumbabura yawe baba musore mumbabura. Reka ikimenyetso cyerekana ko bafite n'ibiceri. None se yagiye kuyihindura ibara nta biceri afite? Yarabifite. Ahubwo ibiceri byabuze ni byo gushora muri Belinda. Oya, Belinda izakomeza, ahubwo twebwe hari ibyo tukiganiraho dukeneye guhinduramo ikaza iri ku yindi kategori. Ubwo baba boss nibyo barimo. Ariko ntacyo twabuburanye, ntitwabwiriwe, ntitwabuze tike, baranaduhembye kandi neza. Kuvuga ibyo kubwirirwa n'ukubeshya. N'ukubeshya pe, twararyaga tukanabisigaza. Okay. Reka twibutsa abantu yuko anga turi kuri Novasta. Kuri Novasta niba wageze mu mujyi wa Gisenyi, aba bakobwa nibo batanga ke. Ngaho nabibaze ahantu abangaba bari keya zibaziru. Niba wageze mu mujyi wa Gisenyi cyangwa se ufite gahunda yo kuhagera n'ahandi hantu heza ari amacumbi yo kuraramo, ni imbere y'akabari bita Sky, cyangwa se ahantu hose wagera mu mujyi wa Gisenyi ukabaza umumotari, taxi man, uwari wese n'umugenzi wigendera, Nova yaramamaye ntago yahayoberwa. So murakaza neza kuri Nova. Reka tugaruka anga kwa Diana. Doretse kubona muri filime ya Byakunuka. Filime ya Byakunuka ubundi ni gute nirebanga mwakoresheje kugira Byakunuka zina y'Igisenyi abarimwe bakinya ahita amavuga ati abangani ho tugomba gukorana? Ibanga twakoresheje nuko turi abakinnyi beza, mbese ubwo wenda yaraturebye mu bakinnyi bose twatinga neza, aradukunda, aratwangaje nyine ati muze tube twakinana. Aze muwe mwakinana muri Byakunuka. Ari role mwakinye itavugwaho rumwe, ari ukuntu mufite mikoro muri kuyikubita. Urumva iyo role ni gute uwojya kuyemera wayemeye ubona yuko bitazakwicira izina cyangwa n'ubundi byose na amafaranga? Mikoro ntabwo nyisobanura. Oje ari usubwo nayita iki ntago nyizi zina sibyo? Usubwo babahita gute Sami wanyunganira? Byakunuka twakinanye utu episode tune.
umutwe tu episode nta mikoro irimo none bahita gute da ntago nyizize aka Babakobwa wowe wabonye ari nje ntago nyizize ntago nyizi ko bahita mu kinyarwanda ahubwo nkaho wakinnye ifite bahita iki biragoye ntabwo kubera iki wahisemo gukina ufite iriya uzana byivugira tuzazana byakunuka naribi kubera iki wahisemo gukina ufite iriya staff nuko ari role nari mfite nk'umukino wabonye itazakwicira izina oya nago yanyicira izina kubera ko mba ndi gukina kandi ntanga n'inyigisho uri gukina utanga n'inyigisho byakunuka niba atari ibanga yabahaye ifungo ningana iki kuko iriya role ni role birakwicira izina cyangwa se karizamura ariko uko biri kose nyine tu ujya kuyemera ruko ari ifungo runaka baguhaye iryo ngiryo rifungo nyine ibyo ni amabanga y'akazi Sami wowe muri byakunuka twabonye uri security afande polisi ngo ariko wari umupolisi wo mu Bushinwa warabibonye naratwika ariko ubona ukuntu natambukaga ariko mbabara utambuke kuri ukuntu natambukaga jewe nari mfite imbunda hano jewe biri seriye nimwe bakinnyi ba mbere muri intara nabonye nuvuga ngo nawe niba ushaka ko filime yawe irya hit isunga aba bantu Sami wenda hari umuntu ushobora kwibaza abantu benshi bagwera kuri umuhanzi wavuye mu by'ubuhanzi ukomeza movie cyangwa still cyane umuhanzi iby'ubuhanzi narabikundaga n'ubu ndabikunda n'abahanzi ndabakunda cyane ahubwo nabonye nabiceri birimo wabonye nafungura irimo warabiretse burundu iwana nse nkaho wenda nabisubiramo ngizaho ngera muri movie nkabisubiramo comme plaisir ariko ntabigo nabisubiramo mvuga ngo mbikurikiyemo amafaranga Diana ko wahindukiye ariko uri gushaka kwereka abantu badukurikiye ariko hindukira mugani ntabwo ujya ubyina ari ikintu wari kureba ntabwo ujya ubyina mu mavideo y'abahanzi oya ntabwo hagize umuhanzi kwifuza kujya kumubyina muri video sifungo se igiciro runaka cyangwa se umuntu akavuga ngo gutya Chako Diana anyinira muri filime Chako Diana anyinira muri movie nike giciro ushobora kuvuga ati uko biri kose mbere uko hamagara Diana banza witwaza aya mafaranga oya we ntabwo ari ngombwa ngo mbivugire hano we yaza tukumvikana hanyuma tugakora akazi nese uretse kubukina film indi mirimo ukora kurande niye indi mirimo ni yanjye ku giti cyanjye ku ruhande nyine ntabwo wahitangariza abakunzi bawe oya ntabwo biri ngombwa urikorera ku giti cyawe bisa nabyo ni ukuvuga ngo buri muntu wese uri tayari yakugana nyine akagura iki nyine ibicuruza uracuruza ugira ute njya nigeze nkubwira ko watubwiye ko wikorera nyine kwikorera n'ubucuruzi akazi kanjye nkora ntabwo ari ngombwa ngo nakubwire ntabwo ari ubucuruzi oya bivuge nese akazi ntabwo kazi kaba kari private ahubwo natakavuga se abantu bazamugana bati umuntu wese mugani nutamamaza akazi kawe abantu bazawugana ngiye wereka nkubwire akazi kanjye gasanzwe nagasanzwe nyine nk'abandi bose ariko ubundi akazi mvuga ngo nakazi ni firme nyina niko kazi kanjye ka buri munsi none aka kazi sasa bavuga nagasanzwe nyine nika oya ni nko kubona ibiraka nkabikora kamamaza ndagira ngo rone unafite cyane mu mujyi wa Gisenyi cyangwa se n'ahandi hantu hose mu gihugu ufite ibintu byo kwamamaza abakobwa barabikora cyane ufite imyenda yo kwamamaza ufite buri kimwe cyose niba ushaka gutwika koko ahantu hose wajya utambuka akavuga ati uriya muntu yaratwitse gana aba bantu bakwamamariza kandi ndabizi neza ko utazahomba sibyo tujya tugana no ku musozo Sami nicyo wabwira abantu bose bagukurikiye nicyo wabwira abafana bawe ariko mbere yo kugira ikintu ubwira abafana bawe ndagira ngo nubwo waretse ibintu by'umuziki wabishyize ku ruhande banza udureze freestyle ntabwo mbyibuka hari indirimbo nahoze numva indirimbo yawe ntabwo nyibyibuka mwana uri kugira ngo ndaburize oya Sami urumva bajya baca umugani ngo wahoze ari umusirikare umva ngemberwa na hip hop kandi physical appearance yanjye ntabwo ndakubekinga kora mane nawe uri kugira ngo ndaburize rwose ndacyariho ndakwin
si biba ushaka oya nubyanga reka nze ndakina indirimbo yawe okay nta kibazo nese indirimbo hip hop ndirimbo ikirakuza mu mutwe aka kanya nari okay baby reka nditobore ubifata uko byumva I'm in love ngende nze na the band si utabyumva umbe byo nkubwira nkwibaza aho bikirura henzura renzuri na potential you are in love renzurande na the band singura kunda n'umuntu nakaririmbiraga nakundaga papa aba papa papa rero akaririmbiye kapiteni w'ubwato arabizi neza se ko kariwe akaririmbiye arakamutuye mana yiva cyabimenye papa amenya yuko iyi ndirimbo ari umuntu wagize ute bayiririmbiye tubiretse Sami nicyo wabwira abantu badukurikiye muri aka kanya tugenda tugana ku musozo ikintu nabwira abantu badukurikiye ikintu cya mbere ngomba guheraho nuko twakomeza kwirinda COVID-19 twubahiriza amategeko ya leta yose kuko COVID irahari nanjye nari ndi mu bantu babahakanyi ariko maze byemera ntabwo ndayirwara guhomba abantu bagera maze guhomba abantu bagera muri nka batandatu business yaraho business yo nakubise hasi ariko tuyizana zamuka inshallah ubwo rero icyo nicyo nahera icya kabiri bagakurikira bakajya kuri channel yacu ya YouTube bagakurikira iyo mbimenya series bagakora share like subscribe kugira ngo natwe Gisenyi tuzamuke ikindi nababwira amahoro y'Imana bane amahoro y'Imana bane kuri imye kuva kwa Samingo reka tugeranga kwa Diana nike kintu wabwira abantu badukurikiye muri aka kanya ikintu nababwira nuko badukurikirana bakajya mbese kudukurikirana ni nko gushirira mutanga shoko nukurya sho mutanga sho umuntu utazadukurikirana ari mu gihombo gikomeye kandi icyo nababwira rero nuko dukurikirana inkunga yanyu nyine turayikeneye ibyo gusa birabaye reka tubashimire mwese mwari mukurikiye Westworld TV hanga nko muri kubona twari kumwe n'abakobwa beza abakinnyi b'amafilime beza abantu bakora kwamaza beza ahantu bababaye na ahantu ho kurara heza kuri Novasta tukwibutsa yuko mu gihe waje muri Gisenyi ngwino kuri Novasta ubundi ndabizi uzaryoherwa mwari kumwe na Ivan Tracy bye ciao